mvuga narababonye ni mwambonye reka mbiri ngiyarya mbicyana ahubwo ntabwo muzamenya mwebwe ndumba bimeze bitasha ejo nagushatse ngo nkwereke ikibanza cya make wanga kunyitaba kandi njye nabonye ikibanza cyiza kuri miliyoni zirindwi sha shema wadankije love you too bimeze bite sawa Ya ka Yesu sha wabonye dumba ejo nagushatse ngo imana ikibanza kuri miliyoni zirindwi muracyane kandi nari nacyubonye ahantu heza ya Joe West ishimye gusa big energy ngo waramuhemukiye cyangwa se big energy namuhemukiye gute namutumiye mu biganiro inshuro nk'enye mujye kuri YouTube ni murangiza mubireba ahubwo umusaza aba yibagiwe kandi afite uburenganzira bwo kwibagirwa ko ni ubwonko bwakoresha ngo yago yatubwiye ngo urya ruswa esha yagoye nanjye nabibonye avuga ngo urya ruswa mwana ase buriya yago cyagiye amutumira afite album yarayimpayira akaye ndebera muri agenda aho ngaho ko igihe yago yari afite album hari ruswa yamaye ndebe reka turebe nzayimana sari mugisha bimeze bite sha Kevin Kayumba big energy now my real mother sha Lil Josh bimeze bite yama nushake ratawe marine ariko ko bafashije barahari natwe rega badufashije se sha unyana ugira ngo ntibabahari mwana kari ari benshi DJ Siga bro wazanumiye tuzayipanga mu ngwanyi naribi cyane Siga don't worry none se ko yagwa akomeje kukuvuga nabi sha none se so umuntu wakoresha Helena mureka tuvuge nabi mwana hari indirimbo ya Riderman na Bruce bavuga ngo ubuzima ni urugamba rurangiza dutsinzwe nk'uko inyoni ziba mu kirere ariko na nimwe ishingurwayo urumva iyo ndirimbo ze kuyumva indirimbo ya Riderman ari kumwe na Bruce bayita ngo ubuzima ni urugamba turangiza dutsinzwe nk'uko inyoni ziba mu kirere ariko na nimwe ishingurwayo shema indirimbo yawe yabaye rent free mu mutwe ya ndirimbo ya shema tatu nisawa mene nisawa yo imeze bite rero aba big energy mumeze neza lakijya urimo amatwi uzi kuririmba njenja ngerageza nuko nameshe kamwe ariko nabonye na bulldog yarabizize ngo aravuze ngo araba promoter babaye abahanzi umuntu ahita abirakariramo ndake ese ubu Philippe si umuhanzi Sosten si umuhanzi kubera icyo umuntu avuga umuntu umwe akiyumva mene yewe ndakwikundira kunda vibe zawe thank you so much man lakiyago ariko arakwemera yago aranyemera nanjye ndamwemera ubu se ariko atanyemera akaza muri vasas big energy mvuga narababonye ni mwambonye reka mbiri ngiyarya mbicyana ahubwo ntabwo muzamenya mwebwe ndumba bimeze bite sha ejo nagushatse ngo nkwereke ikibanza cya make wanga kunyitaba kandi njye nabonye ikibanza cyiza kuri miliyoni zirindwi sha shema wadankije love you too bimeze bite sawa ya ka Yesu sha wabonye ndumba ejo nagushatse ngo imana ikibanza kuri miliyoni zirindwi muracyane kandi nari nacyubonye ahantu heza ya Joe West ishimye gusa big energy ngo waramuhemukiye cyangwa se big energy namuhemukiye gute namutumiye mu biganiro inshuro nk'enye mujye kuri YouTube ni murangiza mubireba ahubwo umusaza aba yibagiwe kandi afite uburenganzira bwo kwibagirwa ko ni ubwonko bwakoresha ngo yago yatubwiye ngo urya ruswa esha yagoye nanjye nabibonye avuga ngo urya ruswa mwana ase buriya yago cyagiye amutumira afite album yarayimpayira akaye ndebera muri agenda aho ngaho ko igihe yago yari afite album hari ruswa yamaye ndebe reka turebe nzayimana sari mugisha bimeze bite sha Kevin Kayumba big energy now my real mother sha Lil Josh bimeze bite yama nushake ratawe marine ariko ko bafashije barahari natwe rega badufashije se sha unyana ugira ngo ntibabahari mwana kari ari benshi DJ Siga bro wazanumiye tuzayipanga mu ngwanyi naribi cyane Siga don't worry none se ko yagwa akomeje kukuvuga nabi sha none se so umuntu wakoresha Helena mureka tuvuge nabi mwana
hari indirimbo ya Riderman na Bruce bavuga ngo ubuzima n'urugamba rurangiza dutsinzwe nk'uko inyoni ziba mu kirere ariko na nimwe ishingurwayo. Urumva iyo ndirimbo ze kuyumva indirimbo ya Riderman ari kumwe na Bruce bayita ngo ubuzima n'urugamba turangiza dutsinzwe nk'uko inyoni ziba mu kirere ariko na nimwe ishingurwayo. Shema indirimbo yawe yabaye rent free mu mutwe. Eh, ya ndirimbo ya Shema tatu nisawa man. Nisawa. Yo. Imeze bite rero. Ama big energy mumeze neza. Lakija uwima amatwi uzi kuririmba. Eh, njenje ngerageza nuko nameshekamwe. Ariko nabonye na Bulldog yarabizize ngaravuze ngo araba promoter babaye abahanzi. Umuntu ahita birakariramo ndake. Ese ubu Philippe tasi umuhanzi. Sosteni si umuhanzi kwecyo umuntu avuga umuntu umwe akiyumva man yewe ndakwikundira kunda vibe zawe. Thank you so much man. Lakiyago ariko arakwemera yagaranyemera nanjye ndamwemera ose ariko atanyemera akaza muri Vasa big energy.